Se garamfuroza uko twataye ishuri amaherezo azaba yaje. Ariko uzi ko wataye iburomani iwanyu mwigeze mutunga ishuri. Ugize ngo urabizi uri inshuti yanjye, mbwira ahantu waba uzi aho twaritaye njye kugufasha kurishaka. Ndagufasha paka turibonye. Ariko si uyu ni ishu wikoreye cyangwa uyu ni umutwe? Umva mani, ndumva ritangiye kuvugisha utugambo twishi, ahubwo tujye gushaka icyo kurya. Ya waba imbwa noneho uramutse ahubwo tugende. Yesu! Ariko reka iki cyana kidadukanda. Ariko ushaka ko mbona uri kuza nka sakaye kuvuye ku muhigo bimeze bite? Manu wareka ibyo ngibyo byose kabuka. Muzi n'ikindi hari inyuma hariya. Niyo mpamvu nitwaje kano gakoresho. Bari kuduhiga bukware twabonye nka filime ya Most Wanted. Noneho directrice guta ishuri bidukozeho. Bari kuduhiga bukware baraje baratwica noneho baraturangiza. Ahubwo muri mwe ninde ufite imbaraga ku buryo yamfatisha yindi mugenda ukura. Oh no! Nkuko siko mu nda mwica habaye. Ikibazo cyane ntabwo mwacu. Mwe ninde bonsa ryafatisha yindi mugenda ukura. Ko maîtresse uri hariya aratumani. Yesu! Umva se natwana umva ara hepfo tumeze nka twa tuni batubwiye ngo twataye ishuri. Uvuze? Ariko se sha uwo mutwe yikoreye ni idebe cyangwa se ni igihaza? Wese ubonye ari iki? Gabanya itabi tugenda ahubwo. Muri mu biki sha mwana? Wese ubonye turi Ugize ngo ariko se sha ko mbona mwakoze agakunde ntakamabana. Ubundi bugiye kwiba he? Hano hari abantu bari gutuma nseka. Muriho ukuntu umusa usa nkamwe murabona twabibiki. Babirabiranye wagira ngo ni wa mucuraguzi wirirwa ucuragura nijoro abantu Yesu! yaryamye. Wagira ngo yavuye mu maso. Reba ku gasura kawe wagira ngo ni nk'ak'inkoko, n'inkoko nayo ifite agasura keza. Ugize ngo Twabiba mwebwe umuntu wo kwa Sindya iki twabibiki mufite iki se? Oh no! Abana bo ku muhanda twigendere bitava bikadutera n'amabuye. Mujyana nuko musa. Ariko iki cyaro njyanyemo tugiye mu bijyanye. Umva bureka njye nkwereke ahantu twana twataye ishuri tuba so utwana twataye ishuri njye ndabikubwira ukavuga ngo nayanjye njye reka nukwereke. Abana bataye ishuri birirwa hano banywa ibiyobyabwenge urumogi barya bya bindi. We tugende baba bicaye muri njye nabiku ejo muri bwandashibuye mba ndari kwevye bwandashibuye njye mba ndakwevye sinakubwiye si ngubu nabikubwiye ngo nayanjye utudo do uko tuba tunariye ko busa. Ariko izi ngagari noneho ziri kutubaza iki? Hahiye koko. Ariko ubundi mwari? Yesu! Mwari ariko. Ariko ubundi yemwe ba. Ubundi mugira umuco. Ariko reka mbabaze mwarare. Ugize ngo Turero. Abo turajya kuburana umuco wabaye ico. Aba ni abanyeshuri nari nsanzwe nzi cyangwa nizabaringa ziri aha ngaha. Iki ni kimwe bitaga ni kwiyemera. Nuzi the black uriya yari gasikiri do nuko bakubereye ariko icyabaruruye ni iki ni nacyo gikuru kibarimo. Kana gafite umunwa cyane araka. Aka ese ubundi wakeka ko umunwa kawushyize wari uzi ko kawusize iwabo se umunwa kaje nawo n'ubu karawukuranye do waranagasongotse umeze nk'uwinuzi. Yesu! Erega Imana yakoze we yaraduhaye amagambo azi nawe ubundi ni umunwa. Yesu! Ngwino hano sha, ngwino hano. Hagarara hano. Hagarara hano bakurebe. Murabona ukuntu uyu mwana akeye. Mwana ntabwo mwiganaga. Muramuzi? Muzi ukuntu agiye kuyarangiza mwaga mukira aho ngaho muri kurutwa n'amagambo gusa ngo n'imico mibi n'uburara. Mwamubonye? Kabuja, erega isose ya swingi jya ukamenya nako. Swingi? Shyira mu ntoki akazi yakawe. Ntabwo mujye mukumva abana bakumanda nagaruka. Yesu! Mungu wanjye ingagari ngore murayimereye. Iyo mutubashyeho mungana ntabwo mwubana n'ababaru. What? Paka! Paka! Ndahakana! Waba ushaka. Uzakuba nyuma mu ishuri gusa. Ubundi mwebwe muracyamara iki hano? Waje mukatwiyungaho tukajya gusyaga tukabona amafaranga tukajya twirarira mu mikoki n'ibyo muri kuza muvuga. Ariko ubundi muzi uburyohe bw'umuhanda. Ugize ngo iki? Avuze ingingo. Ingingo? What? Kamamagara inzego zibishinzwe. Muraho nitwa Cyubahiro Cedric. Bana mwataye ishuri mugomba gusubira ku ishuri. Murabona ko nanasabye n'imbabazi naguze n'ibikoresho ubu ngiye kujya ku ishuri gutangira ishuri neza. Kandi ikindi mugomba gukora subscribe ku Kirezi TV. Ari byiza byo biracyari imbere. Ciao.